ntakibazo no mwana rwose Happy birthday to you. Ijari birimo ra? Yeah. Ngo bona wanyi magnifique asoka cyane. Eh nanjye byari byacanze. So much. Magnifique na Renzo Christophe na nabafatanye cyaha cyangwa. Mvuye mu bugambanye. Etse ariko na yemi yasohotseho. Mvuye mu bugambanye. Ngiye natsotse ngira ndabirambirwa. Nabategereje kuva saa bavuze ngo baraza saa 6. Dutegereza paka batashe. Ari maze ni imyaka myinshi ndarya keke baramfashije kuba bayiza. Yes, salam. Aka maze imitsi ngo asengera amakuru akangeraho ariko nahise menya nyine ko tari inshuti oya araza kwinika arantashobora kukwinika yari kugambanya nawe nawe ifunguye uri kandi ufungutse mbere y'igihe urabo no Rwanda ariko ko dushaka kumenya nyirarwo rwa Brandine aya adora kuba harimo Brandine ko ashobora kuba afite bita keke genda yirya cyane bose baraza kuza bivuze kuza se eh dusubira yo twese ariko ndababonye ntimumbonye sebe ibyo birahure bari kunywesha champagne nuko buko ko yumujyaratsi mugatiye eh turiho nyine none sore sko tuvuye bari ko yarafite ubwo turiho twese na none twari guhita tuyikuraho kare urukiko rw'ubujurire groupe kama ni groupe yo cyikora rw'ubujurire ari abantu bishobasha kwa kujyamo banye ndi bamwe mu bashyire muri konka bantazi ko ubigenda n'uje baha nimero ze eh uko twari byo ndi ba n'uko baha nimero ya ntacyo rutima ndi kandi
nawe wajyaho cyangwa nunda kajyaho biremewe kano ko kujyaho kari ku kabiri ubundi Karenzi akwiye kubabaza uru rurabo ndashaka kumenya waruguze se cyangwa mperuka kubona uwitwa Kristera urumva namukubise ururabo rurimo note ya bitanu ukoze publicite ihenze cyane muri studio kuri YouTube ni se trafo ni musanze wanyu ndakeka ko se trafo twabanye neza mama ya foto ya iriho rwa muke mama ya foto iriho rwa muke murana ko byabaye ibirori murana ko byabaye ibirori ubwo gahunda nitwabahiye ejora dukomeza gushimira Forte Bet abantu baze kwibuka ku bettinga kabisa twabahaye pare y'umunsi turi kumwe na DSTV tuyishimire turashimira Blue Flame abantu bakeneye kukazi amagazi yo gutekaho meza ava muri Turukiya iriya kukazi ramashyiga hano kuri rompo y'umujyi umanutse ujya Nyabugogo ukitangira gushunka afatanye n'inkuru ya ni posta urahabona handitseho Blue Flame bisomeka turi kumwe na Irafiki akadomo.com bahuza wataye n'uwatoye dushimira inzoga bita Sentinelo ingi ikoze mu buki muze kuba muyinywa muyirangure muyihagarare hirya no hino mu gihugu nimero zayo nayibabwiye ni 0781 981 nane na gatatu karumba shimire cyane abakunzi b'ukiko rw'ubujurire bantunguye ndabashimiye cyane muri abantu b'abagabo cyane si bigusa n'ibindi bikorwa bikomeye kugenda mukora hirya no hino brandinde mu izina ryabo rwose ndabizi ko uri mu b'imbere rwose mwakoze cyane guhora muturi hafi bitwereka ko rwose ibyo dukora hari abantu babiha agaciro kandi babikunda so ndabashimiye cyane kuri surprise mu mwaka anniversaire nayigize itariki 14 ntago rwose natekereza ko mukibizirikana mwakoze cyane ngera mikoro ndabahagarariye ndabahagarariye mu izina ryabo kwifuriza isabukuru nziza ibi byose dukoze babigizemo uruhare ndabashimiye by'umwihariko ndashimira Dr. Norbert na Kadudu kindi turabakunda mwese umushimire cyane Dr. oya ni Kadudu oji bashimire n'abatabonetse aha na wa muzika ntabwo birangiye show iracyakora yakomereza hese ko tumenye murahamenyeshwa nyuma y'ikiganiro urumva si benshi bari bamuzi turashimira Sam Karenzi by'umwihariko mbere na mbere turashimira urukiko rw'ubujurire nekereza ko hari abantu benshi baba bakunda kujya mu magroupe hari amagroupe ujyamo kumva batisanga ariko naje gusanga abantu benshi ahanini abantu b'abasportifu cyane cyane abafana b'ama ekipe atandukanye bakunda urukiko rw'ubujurire ku rwego rw'ejo kubyo usanga no muri groupe babivuga bavuga yuko baravuga uti twe dukunda urukiko rw'ubujurire kuruta n'andi n'ibindi bitangazamakuru byose tuzi bavuga ko bakunda urukiko rw'ubujurire ndetse na Fine FM by'umwihariko rero iyo mwe mutabaho nyine urukiko rw'ubujurire ntabwo tuba turi muri iyo groupe narwo tuba tuziranye bano ntabwo nari kubamenya nabo ntabwo bari kumenya ariko ku bwanyu mwakoze ikintu kinini mwakoze umuryango munini hari abantu benshi bari inyuma babakomokaho ni ibintu twishimira cyane Karenzi rero ikintu ngiye namubwira ni umubyeyi mwiza Sam Karenzi ni umuntu uvuze ikintu kinini muri uyu mwuga ni umuntu uvuze ikintu kinini abantu bose bakunda ni umuntu w'icyitegererezo muri make ni umubyeyi mwiza ni imfura hasa n'imitomoro warabuze uko umubwira bityo maretse ko bavuze byarangiye oya byiyo ni umugabo mwiza oya byiyo rerekera abaturage ibyo bavuze birahagije turabyo oya dukuze umuntu avuga ikimuri mu mureke avuga ikindi mu nge oya ntacyo uvuga nzakubwira ibyo
Naravutse mu kwambe. Reka mubwire ko twavutse mugani ko bitatugeze. Ni n'ambo mitome iri kwa Karenzi. Naravutse. Mu kwambe naravutse. Nanye ndavutse mu kwambe nako byatugeze. Eh, kwara nabivuze hano. Ibiki? Okay. Then you're not here. You're not here. Nibyo namubwiraga imana imwe umugisha. Amen, amen. Haleluya. Umusaza se nabazanye irindi duka. Nende rero. Oya. Ashaka imana yatanze gatatu. Oh, Prene Sport urwo yakoze akazi akuma ariko ntago ariyo ntago mpamvu nayizanye. Kwishimiye kuza gutungura Sam Karenzi. Umunyamakuru ukunda kuva kera. Umunyamakuru dukunda ibintu tugezaho. Yuko afite ubuhanga bicu ashaka makuru y'ubuhanga katugezaho ibintu abandi badafite rero imuza mbamo amaguru pese mbamo n'ahantu bawumva Sam Karenzi baramukunda Sam Karenzi kandi ibintu binagaragara kuri YouTube ugiye ukareba n'ahandi ukareba n'abantu bakurikira itubona ko harimo itandukaniro n'abandi cye urukiko rw'ubujije cyo kwa musaba ntaje nka saru pongenya mirambo cyo namusavira nuko yakomereza agakomeza kaduha ibyiza akakomeza kaduha makuru n'umundi yarasanzwe kwaduha akomeze kuriya ariko tuzakomeza kumwereka turi hafi iwe tuzamushyikira mpaka habareyo kandi nkamubwira ko tumukunda abareyo benshi tuganira nkanjye nk'umuhuriga muhura n'abareyo benshi abenshi bakunda Sam Karenzi aya benshi muramuka Onde se cultivou só? Não, thank you. Já é um bastião fogo, virandense. No gambre já temos estudos a fazer nesse filme, Marico. Estamos carentes de algo fundamental. Não coisa tia. Ah, eu vou dizer que quando eu vou para a casa mira vai. Já, já ando muito com o Zafir, Marico. Samurumure ariko cyo ngukundira cyo ntago ugira uvuga ibintu ntago uca irya ne ngo bibasira ikipe imwe twese ukamenya uko araho harawe ndaharaho kuba ngo APR imeze gutya ariyo bimeze gutya cyo bimeze gutya ntago ipo bibasira ikipe imwe nka babandi njya numva Sam ndagukunda komereza aho ngaho koze cyane No, Regis, go ahead. Oh, yeah? You must know. You must know what's up. Regis, you should make a cocoon. Ariko, you know, tell a hundi. Ariko, Regis. Yeah, Regis. Regis, you hang on, we hang on it. Harahantu buryo njye nkunda kubakurikira ariko harahantu wowe ugera wowe nkumvura bikajije ujye wihangana umere nka Sam ugerageze oya ya murakoze ndishimye cyane pe Sam ariko rero nago muri kwivuga usabana barabwirwa n'ikingo nibanze njye nitwa Uwera Marie Solange ndi umukunzi wa PRFC guturuka muri Fan Club y'Izamarere abandi numukunzi w'urukiko rw'ubujurire ari mu rwa kanto hagero cy'abahora ariko umva Sam komereza aho ngaho merci bo Sam urakoze cyane okay murakoze mwavuze tujye tunivuga nje nitwa Valent Nduwaye abenshi mu magrupe baba bazi kuva n'ibyo zina baba bazi bivuga n'ibyana ibyo batanga oya hari ukuntu ibyo bintu twagiye twisanga bayatwiswa buri uko bihindura nawe ukaryakira njyewe ok ndi umufana wa Mukura by'umwihariko bahisemo neza imwe mu mpamvu nyamukuru yatumye nta n'akazi navugaga Morena Regis basi umufana wa
mukura umuntu nakuze kumva mugenzi wanje bumva nibyo byaneye imbaraga cyane bese wowe ni waje kunkorera surprise no byo waje kureba avuze ko icyamusibishije akazi surprise ya Karenzi yatumye profita ngona Regis kuko Regis wenda byashoboka ntabwo byari gukunda ko mbona impamvu ituma nzanoje kureba Regis arabizi njye mwandikira kuri Instagram cyane mugabo dukorane sport akabwira ngo yakoze reka ntaje zikora bapeza aba twifata ndamwandikira kenshi akambwa ngo duhorire kwirebero nkaje yo imisozi ngayimara so rero ukiko rw'ubujurire twebwe muri groupe turi famille birenze kuba groupe yo kuganira sport gusa turi famille ngira mugenda mubibona hari ibikorwa byinshi tugenda dukora birenze kuba gusa twavuze yo aperi mukura kiyovu tugahurira no kubindi bikorwa byinshi bitandukanye so rero turishimye cyane Karenzi turamukunda Karenzi abafana bose mbega baba muri wowe urumva abaperi baravuga ati turagukunda abareyo bati turagukunda bose natwe muri mukora turamukunda so namwe mwese turabakunda so nishimiye kongera kubona dukuze tujya duhura kenshi mbega ni umupapa mwiza pe eme nawe namubonye iburyo hari ukuntu twicara ku ma YouTube gutya tureba abantu ariko mu nzira gutya turahura tukababona hano ukuntu yatebeje mu nzira abari seriye cyane mu nzira turahura tukababona mutambuka ariko burya iyo bibaye byiza umuntu akaza hano akabakora mu ntoki akabasuhuza biba ari iby'agaciro so turabashimiye ko mwatwakire kandi tuzanagaruka murakoze Kare umufana umwe wo muri ikipe ebyiri zimaze yatanira igikombe kamvuge wendi iya mbere ni bo muri apeli yambwiye ngaragukunda cyane ahora yifuza kuzagira ikintu wenda azagukorera kujya wenda kwereka urukundo akugaragariza urukundo agukunda yambwiye mbikubwire gutyo ariko ndabikunda mu kubwira mu gikarisi nk'uko nkuko muvugira kuri mikoro ntabwo ari we ntabwo ari we bivuze washaka kuzagira ikintu amwereka miliyoni arimo oya ari ikintu ari gutegura azasaba Karenzi mugaragarize oya kumuha nawe nanga ko ibintu ubitwara ngaragukunda cyane uri umuntu uvugisha ukuri cyane ngaragukunda ku buryo atazi uburyo cyagukundamo ubwo rero ubutumwa bwe yabwumvishe ndamukubwira mu gikari kukagukunda cyane kandi ariko ari umwaniganya ijambo njyewe hari icyo nari ntibagiwe icyo navuga n'abakinnyi bakunda urukiko rw'ubujurire abakinnyi yes ok by'umwihariko hari uwasabye kujoyininga gurupe yacu kwa gatanu yari amamagaye arambwira ngo nzakubwire ngo ni kapiteni wamusanze ni inshuti gadi yambwiye ngo nkubwire ngo hapi bafude aragukunda cyane nibyo uzi ko ari we mukinnyi ntarabona mu maso uyu uvuze muhawe nayo gadi cyangwa oya niyo nshuti gadi kapiteni gadi ukina kuri gatatu yego marezima niwe mukinnyi tutarahura imbona nkubone ndamubona mu kibuga nawe ubwo aranyumva ariko buriya tuzahura umubwire uti wakoze cyane n'abandi bose uruga niwe utahiwe uruga ni karibu utaneganwa ijambo reka tubireke cyane reka tugisengere turacyahari kandi turi inyuma y'ikipe yacu turakomeza urugamba amanota ni menshi mwibutse abafana ba Rayon Sports kuri ibi gishobora uruyihishe kandi ngari inyuma yadukuye ejo nandi musa nabuze umuntu n'umwe ndyamyeho n'abahari mwibutse abareye ko ibintu birashoboka baze Sarpo afite message nagira ngo nkanye na Sarpo nk'inyamirambo mbwira abafana bagenzi banjye ba Rayon Sports
ejo twagarira turi bakeye bugesera nyamuneka muze uracyashoboka niyo champion bya kwanga gikombe cy'amahoro kiracyahari muze turi bayi cyangwa match ryo se je muri serie demane match ryo neje cyangwa neje bwo akirinjye ambira bagenzi wa gatatu kandi kuvuga ya itubona Rayon Sports wenda tukabona hari bitagenda neza kwe dukunda ikipe tukunda izina rya Rayon Sports izina rya Rayon Sports ariko dushyira imbere bizagenda neza uyu munsi bitagenda neza ejo bundi bizagenda neza urakoze wamurewe urugendo rwose mubonye kuzumva ibintu byariyo ibyo ngibyo tuze naragenda ibyo ngibyo byari bikuzanye naragenda dukuze navuga ngo hari bundi bajya bavuga ngo bose ni bamwe APR nayo nabonye ejo bundi turi hari bugesera ntacyo nkwijeje pe ntacyo wege ibyo rivuga nk'umufana kandi urabyemera ntacyo Nyuma reka dushimira abakunzi bacu ubundi mu byukuri uyu mwanya tukabaye tunabugira uhoraho kugura n'abakinyana na abantu bakomeye na abantu duha gaciro bakomeye n'ibidukundira tuzashaka n'umwanya wihariye wabo so abantu bagira ngo twangije umwanya ukaba n'abantu bagaciro ndetse ko ari bo batuma dukora so nabo bahagarariye rero batari hano turabizi ko mudukunda muri benshi kandi n'abatadukunda kubera wenda ibyo dukora turabyumva nabyo turabyemera cyane ariko twe turabakunda mwese kuko amakuru tubabwira tuba tugira ngo abanyure so turabashimiye abari hano n'abatari hano kandi mukomereza aho urwo rukundo ibyo bikorwa byiza bibaranga n'ubusanzwe gusura abarwayi kuremera abacitse ku icumu n'ibiki n'ibiki byinshi mugenda mukora biduhesha ishema nk'ikiganiro biduhesha ishema nka na radio mukunda ko mubikora mu izina rya radio so muri abantu bagaciro cyane narakoze ndabashimiye narakoze cyane ubwo naho ku munsi weje baba duteza amatwi tubonye gusubira tugarutseho ejo guhera kuri match yareyo niho tuzahera n'impfube n'ibindi byose n'izindi ne hari namakuru abonye utunama ngo twabere mu Bugesera hagati ya Rayon na Kensi bashaka ngo kurwanya kweguza
Niba ushaka kubukwe bwawe bugenda neza, ugomba kubukorera ahantu wateguye neza, mukambara neza, ndetse buri kimwe cyose muri ubu bukwe kikaba gisobanutse, ababutashye nabo bagasigara babwirahira. Eri Nice Shop niyizabigufashamo kugira ngo ibirori byawe bisigare mu bitekerezo byo babitashye, kubera ubwiza n'ubudasaba habonye. Niba wifuza gukodesha imyenda y'abageni myiza, amakanzu asobanutse, amakote y'abasore, imikenyero y'ubwoko bwose, inkoni z'abasaza, n'ibindi byose byanye n'ubukwe, n'uyobe unyarukire muri Nice Shop. Aha kandi niba badekora hagiye kubera ibirori, hagasa neza cyane ku buryo uhagera ukahayoberwa, ndetse bakaba batunganya n'indabo z'ubwoko bwose mukoresha mu birori. Muri Nice Shop dukodesha intebe. Niba wifuza gukodesha sale nziza, ntujya ahandi hadasa neza, kuko tubafitiye n'inzu nziza yo gutwikururiramo. Aha kandi muranahasanga champagne zikoreshwa mu birori bitandukanye, n'ibindi byo kunywa by'ubwoko bwinshi. Tukaba tunabibasangisha muri muramutse mubikeneye home delivery. Mukeneye kutugana, mwadusangaho dukorera Kimironko, ugiye kugera control technique ateganye n'umwarimu Sako. Murahabona icyapa kinini cya Musteri, ni ku muryango wa kabiri. Cyangwa se muduhamagare kuri nimero zacu 07781059844, cyangwa muduhamagare kuri 07781044251. Eri Nice Shop, isoko y'ibyishimo mu birori byawe.